bajyana inama mu rugo rw'umuntu? Ntabwo bishoboka. Uwari myugariro w'ikipe ya APR Football Club yitwa Niyigena Clement, yazamukiye mu ikipe ya Marine, akomereza muri Rayon Sport, ndetse hariya yabaye no mu Ntare. Ntabwo niho bari kubanza. Yabaye mu Ntare, ajya muri Marine, ava muri Marine ajya muri Rayon Sport, ajya muri APR, arasinya, yongera n'amasezerano. Amasezerano arangiye ntiyemera kongera, ahamagarwa mu ikipe y'igihugu Amavubi. Ejo bundi asigara i Cairo ari kudealinga n'ama ekipe atandukanye, Tunisia ndetse na Misiri. Byarangiye asinye aho bita i Alexandria mu gihugu cya Misiri, mu ikipe ya Smouha Sports Club. Yasinye imyaka 2 ishobora kuzongerwaho umwe. Njye natunguwe, nari nzi ko ashobora yari kuzabona ikipe ikomeye. Ubwo ni ukuvuga ngo kwari ugushakisha, nta kipe yari afite, kwari ugushakisha nyine. Iyi Smouha rero ni ekipe yo mu Misiri yasoje ku mwanya wa 7 muri shampiyona ya Misiri. Buriya shampiyona ya Misiri murabizi ko iyo basoje, Efuremu, bigabanyamo ibyiciro bibiri. Hari icyiciro kiba kigizwe n'amakipe arindwi bakina hagati yabo bishakamo ikipe izatwara igikombe. Hakaba n'ikindi cyiciro cy'amakipe aba ari menshi we, agera kuri cumi n'angahe, 14. Ashakamo aza agomba kumanuka. Avamo azamanuka. Azamanuka. Rero iyi Smouha yari iri mu makipe agomba ahatanira igikombe aya arindwi, ariko yari gusoza ku mwanya wa 7 nyine muri ayo makipe agera kuri arindwi, aho Zamalek yatwaye n'igikombe cya shampiyona, Pyramid ikaba iya kabiri, Al Ahly ikaba iya gatatu, Ceramica Cleopatra yanavuzwe mbere iba iya kane. Uriya ni bya bindi twavugaga bya nge iyi format yo mu Misiri ndayemera. Inabaye mu Rwanda n'ibi bya ruswa byagabanya ubukana. Ntabwo bayemera. Kuko byajya bigera muri aya arindwi, buri yose ivuga iti nanjye, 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 nanjye. Ati twe twafata arindwi. Wenda tugafata ane, sibyo? Ane. Ane ntacyo. Ane byagabanya Bo rwose bakikina hagati bimwe na yabo. bimwe. Bakikina hagati yabo, ukareba ukuntu bagundagurana, induru zikavuga. Efure, ku bijyanye n'amafaranga se uyu musore bivuga ko yatanzweho, kuko yari free agent? Ah, haravugwa amafaranga ibihumbi 60. 60. Ngo n'umushahara wa 5. By'amadolari n'umushahara wa 5. Avuye kuri 3 harya yahemuwe muri APR, cyangwa 3,500. Aya se APR ntiyashobora kuyamuha? Nicyo nibaza nanone. Ariko ubwo niba wakeneye challenge nshyashya reka nibyo Uretse ko twavuga. Bo, abantu benshi bakomeje kwinsista bati Clement akwiriye gusohoka, igihe kirageze, igihe kirageze, igihe kirageze. Umenya nawe yaraje akagira akabyicagingamo, akumva ko uko byagenda kose ataguma gukina hano mu Rwanda. Kuko 60 APR ntekereza ko Ariko yashoboraga kuyamuha. Ibyo bintu mpamya ko nawe Na ubwe 5 by'agashahara ntekereza ko APR yashoboraga kubimuha. Ese Fure, ubwo na Leonidas aya mafaranga ya APR yego yayamuha, urumva? Kandi mpamya yuko nawe mbere akibabwira ko Miliyoni azagenda 88 ya APR yari kuzimuha. Ariko mpamya ko ari we wabigizemo nawe ati 88. nkeneye gushaka indi challenge, kuko hano ntabwo umukinnyi none se yasinya ku ngufu? Nkongera nkanibaza. Rega na ba Casemiro niko byagenze, bagiye nta kipe bafite. Nkongera nkanibaza. Ariko yahereye muri Libya, muri Nkongera Tunisia. nkanibaza ariko. Casemiro yari muri Yahereye. Yahereye muri Tunisia ku mafaranga make. Nkongera nkanibaza, kutajya muri Al Hilal ni uko yabonaga nta mafaranga angana gutyo yahabwa? Oya, Al Hilal byaranze kongera amasezerano, byaranze kubera ko APR yari ikimufiteho amezi. Ahubwo bishobora kuba ari nabyo Ariko yari yasinye byamurakaje. imbanziriza amasezerano. Ariko APR yarabyanze. Bavuga se? APR yarabyanze. Yanze se kwajyamo? Kandi si ari umukinnyi wayo? APR yanze kumurekura ari umukinnyi wayo. Oya, ntabwo muri kunyumva. Imbanziriza imbanziriza amasezerano. Imbanziriza amasezerano. Bivuga ko narangiza amasezerano Oya. azayijyamo. Wapi, amasezerano Clement yasinye na yari ayo kujyayo mu kwezi kwa mbere. Ntabwo ari nyuma ya saison. Ahubwo Yayasinye se? ari amasezerano y'uko agiye gukemura ibye na APR, agahita aza mu ikipe ya Al Hilal. Yayasinye Noneho atabanje ageze muri kubwira APR, APR, kuganira yayasinye na APR. Ataganiriye na APR. Ageze muri APR baramwangira, Al Hilal nayo irarakara, iravuga ati umuntu udafite umusimamo twe bahita bavaho. None se Ntabwo bigeze bagaruka muri uku kwezi. bumvaga yari kubigenza gute? Bumvaga yari guforusa se ko yari agiye Wenda. bateze? Cyangwa Ba Clement ashobora kuba yaravuze ati hano hantu hari deal nyinshi zapfuye, ntabwo ngishaka kuhakina, atari ikibazo cy'amafaranga gusa, kuko aya mafaranga APR mwaganiriye yayaguha. Kuri Clement yayamuha. Ubwo se ubushize yamuhaye nka zingahe? Si nka 60? 50 ahari. 50. Ubu 80 se ntibari kuzimuha? Usibye ko niyo baguha 70 uri iwanyu utari mu mahanga, ku bigendanye n'ubukungu ndumva ngewe byaba ari byiza kurushaho. Buriya ushobora gufata makeya ari iwanyu, ugakurikirana ibikorwa byawe, ugakurikirana ibikorwa byawe mu rwego rw'ubukungu, biba ari byiza. Ariko nanone muri mentalité Clement yari akeneye gusohoka muri iki gihugu. Nicyo ngiye kuvuga rero. We yagiye kuko yashaka indi challenge. Ni ukugerageza amahirwe. N'andi Hari igihe mahirwe. uba ushaka indi challenge nyine. Akure mu mutwe, arebe icyo abandi bamurushijwe, kuko ni umukinnyi twemeranya yuko wamugana APR uburyo yanazamuye salary ye ubwo yongeraga amasezerano ku bwa Richard Karasira, n'ubundi ayo ngayo bari kuyamuha hasi ikibazo cy'amafaranga, ariko we mu mutwe we yamaze kuvuga Naho ati, "Reka ubundi ngende." ugiye kureba ngo ikipe yagiyemo ya karindwi idakina buri munsi Champions League, Confederation, n'ubundi APR ijyayo round ya mbere ibivuyeyo. Ariko urumva birasaba Ikipe itari mu za mbere mu Misiri birasaba ko imyaka 2, birashoboka ko amafaranga ye yakwiyongera, kuko ubwo aba yamaze kugaragaza ama ekipe yanyuzemo. Rega niyo ugaragaza ko wakinnye mu Rwanda gusa, nabyo birakugwingiza. Birasaba ko icya mbere agira amahirwe agahura n'umutoza wenda wagize uruhare mu kumugura, kuko twarabivuze ko aricyo Boneri Casemiro nawe yari ari kuzira muri iki gihe cyashize. Ariya makipe Nta n'ubu ngubu. Ariya makipe ahora ahinduranya abatoza, ku buryo iyo ugize ibyago bakaguhinduraho umutoza utarakuzanye, bishobora kurangira udakinnye. Akamara yamara icyo gihe wenda adakina, ariko akaba nk'uko wari ubivuze, kuba yasohotse mu Rwanda ashobora guhita amera nka Bedi Biramahire. Yamara amezi 6 bamwirukana, agahita abona indi kipe, nawe akabatangira urugendo nyine rwo kuzerera mu nako rwo urugendo rwo kubona amakipe yo hanze. Abedi urabizi ko Ntabwo ari byo amezi 6. Ntabwo ari Ntabwo byo ari byo tumwifuriza. tumwifuriza. Ariko oya, Abedi Tumwifuriza ko yabona umwanya. Abedi umwumva muri mercato. Tumwifuriza ko yabona Ujye umwumva umwanya akina. Tumwifuriza ko yabona umwanya wo gukina, kuko buriya muri iriya Misiri, Efuremu, tutabeshyanye, Clement niyo yaba ari umutitulaire muri Alexandria, hari ikintu kinini Abonye umwanya wo yakwiyongeraho gukina. cyane abonye umwanya wo gukina. Ariko ariya makipe Ariko nayo ntagira ntagende umutsima nanone muke. agiye kuvuga ngo mu kwa mbere ngo bumvikanye ngo bamuhaye make, yagiye mu kwa gatandatu ngo yagiye. Oya, akine byibuze umwaka. Cyangwa ngo bamwambuye. Akine na Al Ahly match nziza, akine na Pyramide match nziza. Pyramide mujyane. Byibuze ajye muri Pyramide cyangwa mu ikipe iri Cyangwa hagati za aho ngaho. Esperance. Cyangwa za Esperance, nicyo Kuba twamwifuza. ziriya kipe nanone zo muri Alexandria nazo. Nawe ubundi ibyo yahawe uko mbibona, niba ari byo, ko njye nabajije hariya ntabwo bambwiye amafaranga, ibyo yahawe byo no muri APR yari kubibona. Ahubwo hari igihe ibyo yahawe, hari igihe Na APR ushobora yari no gusanga kubirenza. atanabihawe byose, kuko ziriya kipe zo mu Misiri nazo burya hari izihorana ibibazo na FIFA, za Ismailia. Harya nayo iri mu mujyi wa Alexandria ra? Yego, nayo iri mu mujyi wa Alexandria. Ariko ibi ni byiza rero, nta Za kipe Al Ittihad Alexandria. Ku nyungu y'igihugu, nta kipe itera imbere ku bakinnyi bari indani mu gihugu gusa, ziba ari nkeya. Oya, Kare. uwo yakuba yabonye. Uyu n'undi mukinnyi ugiye, ahubwo Abanyarwanda bamufatira Nanjye nishimiye igenda rya Clement. Clement ni umukinnyi ubona ko sinzi ko hari ikindi kintu ari kwiyongera ku rwego yari amaze kugeraho akiri mu shampiyona y'u Ariko Rwanda. uribuka Jihad Byari kugorana. agenda akaza atubwira ngo yageze mu Birigi, ngo akazajya yaka umupira ahantu hose. Umutoza aramubwira ati, Umutoza aramubwira ati, "Ukina kangahe?" Ati, "Ariko ngiye point fort yanjye buriya ni ukujya kwaka imipira no kugira Uyijyana igihaha." hese? Bimwe bya Ruboneka. Ariko babimukuyemo, ubu ni umukinnyi mukuru ukomeye w'umusini. Oya, nabona umwanya wo gukina bizaba ari sawa, kuko na Boneri Casemiro wafashaga cyane Amavubi, njye ntekereza ko yayafashaga kubera ko yabonaga umwanya wo gukina muri Al Masry, Ariko agakotana na za Pyramide na za Al Ahly. Reba n'ubu ngubu adakina, araza muri ekipe Yagiye ari nationale. umukinnyi usanzwe. Reba ejo bundi muri FIFA Series ukuntu yakinaga, kandi ntiyakinaga muri ekipe ye, n'ubundi yari yamaze gutakaza umwanya nyine. Hari ukuntu umuntu agenda akagira amatita, agakura, umupira ukazamuka, Oya, hariya uba ugomba confiance ikaza. Urumva Utazanye ibintu.